Marina, congratulations, fiance here. Thank you, baby. So tell us, was it a surprise? How is it now? Give us a little bit about the engagement story. All right. First of all, it was a surprise. The second one, I'm very excited. Like, I'm very surprised. So now, when you came to the stage and you saw the words, "Will you marry me?" What came to your mind? I was like, he might be joking. Because what the fuck? Because you know, it's supposed to be like the whole day. How was he? Because it's I couldn't, you know, the stuff that teaches Nagato. Because you know, relationships come to time is no, now I'm going to take it as a guy. I couldn't know so I'm very surprised and excited and nervous. Like.
ngayo nguko rero niyi nkuru nari mbazaniye nziza cyane, ndabizi duhurire muri komanteri mutanga komenti nziza, mutanga komanteri zimeze neza cyane, nibyo mbifuriza. Mukomeze rero kugubwa neza uyu munsi, abantu bari muri Saint Valentin, Saint Valentin nziza, kandi abashiri babo mukundane by'ukuri, ntimubeshyanye. Ariko hari n'abandi couple nyinshi zapfuye uyu munsi hari ukuntu ujya gutungura umuntu ugasanga n'undi yamutunguye, nyine kwa kundi abantu batendeka cyane ugasanga umuntu aragutendeka. Rero hari couple uyu munsi zapfuye, hari zavutse, hari zatandukanye burundu hari iziri kumwe, ibintu ntabwo wamenya uko wabisobanura, ariko ntabwo couple zose zikundana by'ukuri. Hari n'abandi baba bababeshya. Hari ukuntu ugira couple yo kumva nyine urakundana n'umuntu muri kumwe igihe cyose, ariko ugasanga ashara kubeshya, ugasanga nyine ntabwo uzi ukuntu ibintu bimeze. Ariko nk'ibyo ngibyo ntabwo mbyifuriza abafana banjye, ahubwo ndabifuriza ibyiza Nyagasani atanga, kugomeza kubabaho buri munsi, uko umunsi wije nuko ukeye. Nibyo mbifuriza, apana kubeshyanya. Kubeshyanya ntabwo ari byiza. Hari igihe utakaza igihe, hari igihe ukundana n'umuntu ugatakaza igihe, finale ugasanga waribeshye cyangwa ntabwo ari amahitamo yawe. Ariko mwese amahitamo yanyu aba meza cyane, kandi mukundane by'ukuri pe. Ngewe nicyo mba nifuriza abakunzi banjye. Ngayo nguko, bye bye, umugisha, amahoro, amafaranga bibane na mwese. Ndabakunda cyane.